ubwisanzure buhagije hagati y'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'ubuyobozi bwayo hamwe n'umukuru w'igihugu. Ahangaha nabibutsa yuko umukuru w'igihugu yari yaje nyine gushyigikira ikipe ya Rayon Sports kubera ishema yahesheje igihugu cyacu. Ahangaha rero Perezida wa Repubulika yageze aho aganira n'abanyamakuru, atubwira yuko nawe ubwe yakinnye umupira, ariko nubwo yawuretse ubu ngubu akaba agifite icyo twita esprit sportif. Nkaba ngira ngo rero mwumve uburyo yakiriye gutsinda kw'ikipe ya Rayon Sports, we avuga yuko ari ugutsinda k'u Rwanda, ndetse aranasanga we umupira w'amaguru ndetse na siporo muri rusange ari kimwe mu bikwiye gushimangira ubumwe bw'Abanyarwanda, cyane cyane ubumwe bw'urubyiruko. Urwo rubyiruko rero rukaba rukwiye kwisanzura, rugakora siporo, maze rukaboneraho kureka yenda iby'ivangura, kuko muri siporo nta vangura ririmo. Reka twumve umukuru w'igihugu. Numvise ko ekipe yatsinze, nako nabikurikiraga muri radiyo, byaranshimishije. Ni nacyo naje kwerekana uyu munsi, kuko uyu munsi nyine twaje kwishima hamwe na ekipe ya Rayon Sports yatsinze Sudan. Kandi rero twavuga ko ari ekipe ya Rayon Sports yatsinze, ni u Rwanda rwatsinze Sudan. Niyo mpamvu icyo gihe nk'uko bose babyerekanye, ntabwo ari abafana ba Rayon Sports baje gusa, abafana ba Rayon Sports bari babaye Abanyarwanda bose, twabaye twese abafana ba Rayon Sports. Niyo mpamvu rero twaje aha ngaha kuko byadushimishije. Nkagira ngo nerekane ko icyo gihe Rayon Sports itsinda, u Rwanda rutsinda, berekanye ko koko gushyira hamwe, kumvikana ari byo bizamura igikorwa, ari byo bizamura siporo, ndetse twavuga ko ari nabyo bizamura igihugu. Uzi ko intambara yari yahagaritse imikino, yarahagaritse ibyo kwidagadura, ariko rero intambara ntabwo igomba guhagarika ubuzima. Icyanzanye aha ngaha rero ni ukugira ngo mbabwire ngo bakomeze batere imbere, bakomereze aho ngaho. Nahoze nganira na perezida wa Rayon Sports, nabyo maze kubwira abakinnyi bamaze gutsinda Sudani, ekipe ya Sudani yavuga ati muzatubabarire maze muzatsinde na Kenya kugira ngo abafana bacu muri Sudani bazabone uko mukomeye. None musabye abakinnyi ba Rayon Sports izo mbabazi Sudani yabasabye muzazitange maze mutsinde Kenya. Kandi rero bambwiye ko Kenya idakomeye kurusha Sudani, ko rwose nayo tuzayitsinda. Maze rero ibyo mbajije, ibyishimo byabaye byose. Ibyo mbajije utese urabona amahirwe ki ku ekipe ya Rayon Sports ubutaha izo mbabazi ni kuzitanga, tukababarira Sudani, tukabereka ko batsinzwe n'igihugu gikomeye n'igihugu gifite abakinnyi bakomeye, tugatsinda na Kenya. Ibyo nakubwira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, se twakwizera ko mu icyo gihe mu nkunga muzadutera muzaza ku kibuga? Sinzi niba bakuza ku kibuga naza, kandi umupira burya ndawukunda, umupira ndawukunda, uretse ko imyaka igenda yiyongera. Nahoze mbwira abo twari hamwe ko nkiri muto nakinaga umupira w'amaguru, maze bakanshyira mu wa kabiri. Mu wa kabiri rero hari impamvu ntabahitaga, umupira waramenekaga cyangwa se baza ukavunika ukuguru, ukumva ko abo mu wa kabiri ntabahitaga. Bigeze uko bigenda byunguka, njya muri volleyball, niwo mupira wanjye urya volleyball, niwo mupira nkunda. Kogeza ikipe rero kuza ku kibuga si byo byonyine, ariko bibaye ngombwa naza, nzaza vers la finale. Mu kugenda ubu turi kuri huitième et puis le quart, nuko uko bizajya byongera niko nibwo nzaza. Kandi rero ikindi nakongeraho, ntabwo twaje gushyigikira ikipe ya Rayon Sports gusa ngo nuko yatsinze, twaje no gushyigikira amakipe yose uko agerageza kujya mu mikino mpuzamahanga. Ari abatsinze twaje gushima, ari n'abatarashoboye gutsinda. Icyangombwa none tugomba gutsinda, ariko rero kuba warateye intambwe ukagera aho ngaho nabyo bikwiye gushimirwa. Niyo mpamvu. Na za Kiyovu tuzishyigikiye, na za Mukura ejo bundi nubwo itaragize amahirwe menshi, ibyo byose izo zose turazishyigikiye. Nkaboneraho ndetse no gusaba urubyiruko kongera guhagurukira imikino nk'uko kera byari bimeze intambara itaraza, kandi bakerekana koko ko imikino ari uburyo bwo gushyira hamwe, ari uburyo bwo gusabana. Uze ko urubyiruko iyo rugiye gukina ntawe ubaza ngo ese uri umuhutu, ese uri umututsi, ese uvuka he. Urubyiruko rurahura rugakina, rukishimira ubuzima. Ndashaka urubyiruko rwose rwakongera kwishimira ubuzima, ntirwihebe. Intambara ndakeka ko tusa n'abayivamo. Amasezerano ya Arusha twashyizeho umukono azatugeza, ndabyizeye, ku mahoro koko. Maze rero urubyiruko rwongere rutange urugero ko gusabana aribyo bizazamura u Rwanda. Ndibuka mbere y'iyo ntambara abakiri bato bakidagadura za bomu zikeze, urubyiruko rwose rwarahuraga, ntubaze ngo uturuka he cyangwa se uri umuhe bwoko, bomu ikaba. N'ibyo ngibyo ni rwo rugero urubyiruko rwaha abakuru, maze ari muri za siporo, ari se mu bindi bireba urubyiruko, za art zindi zo kuririmba, zo kwandika ibitabo, zo namwe mukora za animation kuri radiyo, mukabikora koko mwigisha Abanyarwanda ubusabane, mwigisha Abanyarwanda kubana, mwigisha Abanyarwanda ubumwe. Natwe aho turi uravuze utese none uzaza kudushyikira uza ku kibuga, aho ndi mba ndi kumwe.